Twebwe turi muri summer, muri ya mezi y'ubushyuhe. Ahubwo njya nsaba Imana, avana Imana izambabarire, izambabarire. Uyu mwana w'umukobwa rwose tuzakundane, bazi kuzarinda mpfuye. Njya mvuga ni agize nk'ikibazo naba ngifite, yaba afite igisubizo nanjye nkaba ndi igisubizo. Mbese nanarwara nzabanza njye mu bitaro mbere yiwe kugira ngo nabyemere. Nzaniye umukobwa mukundana. Uyu mukobwa turakundana cyane, kuko impamvu dukundana ni umwe mu bantu nyine ikintu mukunda ni ikintu kimwe. Mana, afite umutima utabasha kubona abandi bakobwa. Njye nawe arabizi. Ngira amafuti, Mana, nk'ay'iki, nk'ay'agahene. Buriya ingurube ntabwo njya nusuzanya n'ingurube, vuga ngo toka satani. Sinzi impamvu yaje mu buzima Ese bwanjye. bite jita? Hmm? Bite byawe? Meze neza, ndimo ndagira hajya babyita kwibaraguza, ni ukwibaraguza no Wabyinnye mbere y'umuziki. Iwawo. None ka dutangire umuziki fresh noneho. Mana. Ngareka banza mwembi ukadusuhuza. Mwaramutse, mwiriwe abadukurikiye kuri MIE. Bite byawe rero? Ni byiza. Ngo witwa? Nitwa Nayituriki Jovanis, niyo mazina yanjye. Ayo ni amazina y'ababyeyi, hari amazina y'imihanda. Ubu njye yitwaga Jojo, ariko kuko ubundi mba mbona ari ikibasumba, ari izuba, ari ihogoza, ari mbese ari byose. Ubwo rero ariko nanjye ngira ubusambo, nahise mwongeraho mwita Miss Jojo, sibyo? Miss Jojo we. Abantu benshi bazi ku izina rya Jojo. Jojo ya. Ya. Ntukagire uwo nsebya, izina ni izina ry'ababyeyi, ugomba no kugira izina ry'imihanda. Ni Jojo wa Gitafu, nanjye nkaba Jojo. Gitafu wa Jojo. Araka. Ya, harahiye. Haje gushya. Hadashya. Ibintu bishemo by'inkundo uzabishobora? Ubundi ibintu by'inkundo, impamvu urukundo narugiyemo, na rumwe mu bantu basesagura cyane, sesagura n'abasha no kwiyitaho, ariko no babes yamaze kuza mu buzima bwanjye, n'abantu muri comment basigaye Asigaye asa babyandika. neza. Abantu bava mu Gitafu asigaye asa neza, amenyera udusuko, niba nta mafaranga afitiye akaba nyine yarukuna uko yananguriza n'iki. Nyine ni umwe mu bantu turuzuzanya muri ubu buzima. Nyine hari umuntu uza mu buzima bwawe akihanganira amafuti yawe, akihanganira amakosa yawe, noneho akanongeraho ko uri umunyamafuti. Uwo ninde? Ni Gitafu. Noneho akanaza ari na manager, mbese ni umwe mu bantu ni byose ku buzima bwanjye. Sibyo? Ni izuba, ni imvura, ni ikibasumba, ntabwo uri akasamutwe. Reka Umukobwa jye. mwiza cyane. Aje tafu we. Ariko mana we. Ariko jita, Yo, duheruka ushyushye cyane, ufite hit ku mihanda, y'indirimbo yawe. Yewana. Akasha, imbaragihe noneho. Irahari, ariko buriya ndirimbo ni ukuvanga ubundi nyine urabona ko nyine na nyine ibintu biraza. Asigaye yibereye mu ntara Hakaza ubu n'ibindi. ngubu. Ubu nibera mu ntara, nkamanuka nkagenda. Nk'ubu ngubu ejo bundi nzajyana biti Mahamba, boss Mahamba ndamusuje cyane. Mahamba, ngo niba ari Mahamba, niba ari Ntazajya kuririmba. Mahamba, niba ari Mahamba, niba ari Mahamu. Ni hehe uzajya? Niho nzajya kukuri nzakubitira show. Yitwa ngo iki? Yitwa ngo ni Mahamu, niba ari Mahamu, niba ari Mahamba. Imahamba. Imahamba ye, niho nzajya kuririmba dusuhuza abafana bacu. Witwa? Imahamba, njye nahitaga Imahamu, none bambwiye ko ari Imahamba, yego. Yego. Ni mu kahe karere? Mu karere ka nyumbaza, akarere ka ntabyo nzi by'akarere, ariko njye nzaba ngiye kuba.